uzi ko kumamagaye ibi binuza umutima ugasimbuka ukenda kumvamo yewe gashaze uramamagaye ndavuga ati si nguyu abaye iki ni Jojo ninde yego najyaga ngira ngo ni scam none turavuganye pe ni njyewe wa nyawe uyu munsi urare hejuru urare hejuru y'amabati urara n'inkweto oya wurira inzu urare hejuru y'amabati kuri TikTok niwe witwa Cynthia wa Jojo Ravi ni wowe yambi sheri wanjye yambi hano hepfo nyine hafi y'Uburundi kugira ngo umuntu abone connection biba ari danger ariko iyo bigenze nk'uko n'ukuri tukabasha kubavugisha ni ikintu gikomeye n'ukuri natwe turashimye umutima w'urukundo mutwereka yababa we mana yo mu ijuru tabara umugaragu wawe waki ubu niyo nakipfira ubu ngubu izi saha ntariwe ndabaramukije mumeze neza ikindi mbahaye ikaze mwese mudukurikiye nyita Jojo cyangwa nyite Ravi bitewe n'iryo ushaka cyangwa nyite Mama Keza bamadira ni izina ryose wumva ushaka bitewe na sinema unzimo ndi hano rero kugira ngo mvugane nawe unkurikiye ngiye kuvugana n'umukunzi wanjye wa mbere Allo? Uraho? Allo? Oui. Wiriwe neza. Wiriwe. Bavugana na Jojo. Nyiyereke nkubone mu maso. Mumeze mute? Kumbona uri gutungurwa se? Natungurwa. Marayika yabamamagaye sinungurwe. Yagora. Marayika kandi ndashaka kubona mu maso ariko nkuko uri kundeba nanjye nyiyereke. Fata telefone nkubone. Hanyuma umbwira amakuru yawe, umbwire naho uherereye, ubu uri hehe? Ndi Kanombe. Uri Kanombe. Amakuru yawe rero. Ko wakize mwijisho se? Shaka kubona yifate gutya imbere yawe nkubone nkuko. Uko ndi kukubona. Cyako tuvugana nyine turi kurebana. Wagira ngo ntago wamenye. Byancanze. Byagucanze gute se? Turi mu mwanya wa surprise call aho duhamagara abakunzi bacu. Uri kuvugana na Jojo rero. Urumva umeze ute? Uyu munsi urare hejuru. Urare hejuru y'amabati. Urara n'inkweto. Oya wurira inzu urare hejuru y'amabati. Oya hejuru y'amabati se kandi nabwo. Bite rero? Uyu munsi Imana nasenze niyo pe. Amakuru yawe meze neza ndi mu kiganiro bita surprise call. Aho nyine duhamagara abantu badukunda tukababwira ko natwe tubakunda bakatwibwira kugira ngo nabandi babone nyine katari scam. Nk'ubu hari umuntu ushobora kuba nkunda ariko yumva nta muvugisha cyangwa atambona. Rero ko tubizi ko mudukunda ubu turi umwanya wo kubaganiriza ari ngiye wo kwihamagariye. Aha. Reka amasoni se ndeba dore yewe ukuntu uri kwibye. Niko. Yewe.
ngaho mbwira rero. Alo? Netwaka? Network ziri kwanga. Ndumva wagarutse neza ntacyo. Ngaho gira icyo umbwira rero mu mwanya ngiye guhamagara undi. Tumubwire gukira. Icyo ushaka kiri ku mutima. Kiri ku mutima? Icyo wumva nyine wambwira. Ikintu kiri ku mutima wanjye niko ngukunda cyane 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 cyane. Ubwo si ikindi nakubwira ni iki koko. Nanjye ndagukunda. Hari irindi zina ryawe harya ni irihe? Tuyishime. Tuyishime. Nanjye ndagukunda. Ndagukunda cyane cyane cyane. Si unabivuga gutera. Muri iyi minsi uri kunkurikirana mu zihe filime? Ari nimba, ari nuza, ari ibikomere byamaje kubireba none nibwo nari maje umamagaye ko maje kubireba. Yego. Akasohotse uyu munsi. Nibwo nari maje kukareba. Wow, urakoze nukuri. Gerageza ntabwo turi kumwe nawe nkabibakundisha bakabireba. Jya uyibereka bayikunde rwose. Yababa we Mana yo mu ijuru, tabara umugaragu wawe. Waki? Ubu niyo nakipfira ubu ngubu izi saha ntariwe. Ayi? Simvugishije n'umumarayika azampamagaye. Tuyishimire. Naragusariye. Waransariye sheri wanjye, ubu nanjye nagusariye rero. Nuko. Ati nuko. Imana yakuvugira n'igi wari kuvugiremo iteka ryose. Tuzajya tukuvugisha kenshi. Nta kibazo. Urakoze rero ku mwanya umpaye. Uzi ko kumamagaye ibi binuza umutima ugasimbuka ukenda kumvamo. Yewe. Ego shazi. Uramamagaye ndavuga ati si uyu nguyu. Abaye iki? Ni Jojo ninde? Niyo mpamvu wari ukunze kugira ngo uhoyengereza ngo urebe ko atari njye. Imagine ngo nitegereze ndebe uwo ari we umuntu umamagaye. Mbona nenda ko ati none umusatsi wisumbaho. Ayiwe. Mbona n'akazuba kamumagaye. Akazuba ndaha. Shati ishi urakoze. Sawa ariko nibashenda nagukumbuye. Tuzavugana rwose. Ari birakoze kumamagara ubu ngubu nagita nari ndwaye ubirakiza. Oya nikire mu izina rya Yesu. Ugira ijoro ryiza, Imana ikurinde wowe n'abawe. Ubu ngubu n'ibindi byose byaza umva ndasinzira neza cyane. Yego. Wow. Ndishimye nanjye ubwo wishimye. Cyane. Ndonsezera rero. Urakoze cyane. Ukomeze utere imbere intambwe ugezeho Imana ikongerere ubushobozi. Ibyo ukora byose Imana ibishyiremo imbaraga bigende. Amina. Nyine ubwo mwifurire kuramba igihe cyose ibyo ukora byose bikungwe n'abantu benshi cyane. Amina. Urakoze cyane. Nawe gusabira umugisha mwinshi Imana ikugirire neza. Urakoze. Sawa bye. Bye neza nawe udusuhurize ababebe. Sawa. Uraho neza? Yego. Amakuru? Meza. Uri kuvugana nande? Na Jojo.
aha nahigereye rero harya wowe witwa Cynthia kuri TikTok niwe witwa Cynthia wa Jojo Ravi ni wowe yambi sheri wanje yambi urashize urambonye rero wiyantre amakuru ça va bonsoir et toi Bonsoir. Moi je parle avec personne ici je viens musubize umutonto Madore. quoi dore ndi kuvugana na wa muhungu wawe yitwa Dira no mu bikomere yitwa Cynthia areba ibikomere aragukunda mubwira amakuru Amakuru. Ameze neza. Nanjye meze neza. mu bikomere ariko wavuze ngo aze gusuhuza Keza bavuye ku ishuri ngo mugende gukaraba muransanga hano papa allez laver Cynthia ubu rero turi mu mwanya wo kuvugana n'abakunzi bacu rero ngaho gira icyo umbwira dore turahuye turabonanye Cynthia ko bari kumbeshya oya sha ntago bakubeshya nshaka kukubwira ko mukunda cyane gosha dati nifuza kukubona amaso ku maso ni ukuri ndabikwemereye Cynthia ndabikwemereye uzaze duhure narakubonye kuri TikTok ejo bundi wagize na anniversaire ndagupostinga warabibonye kubera ukuntu nyandikira cyane ukambwira ko nkunda ugapostinga amafoto yanjye n'utuntu two mu ntimba ya Ravi n'ibikomere nyine navuze nti uyu mwana arankunda nubwo ntaramubona nari ngufite ku mutima ariko ntabwo nari nzi ko ari wowe ngiye guhamagara ndatunguwe mubona nase mbikora yakose mana utuye he ntuye mu rugo ni Muhanga ariko ubu ndi Nyamirambo ese utuye ubu ngubu uri mu gukorera i Nyamirambo ndishimye kuba tuvuganye abantu bose bigwa bambaza ngo urabona postinga n'uwaheye yewe ngo ni mukuru wanjye Gatuze na Shema yego na Shema nzamusuhuza mama Shema turatujya tuvugana ujya umwandikira mukavugana na Karimunda okay ni njye wari usigaye ndahita nandika nimero yawe nanjye tuzajya tuvugana kuri WhatsApp yego ndakwishimiye ndumva nishimye n'ukuri ndakwishimiye umunsi ndarara mu nkweto oya se ayiwe oya nturare inkweto tuzajya tuvugana natwe turabakunda iyo mudushyigikira cyangwa mutwereka urukundo biratunezeza nk'ubu kuba wampisemo ukavuga ngo ndashaka kuvugana na Jojo nanjye numvishe biryoshye nyine numvishe mbyishimiye mama gaye kureba ibikomere yasohotse nimugoroba saa 10 ntago uyu munsi warize nta bintu bibirijije birimo ariko nyine ndihangana okay sha turabashimiye rero urukundo mudukunda n'ukuri cyane cyane wowe narabibonye ko witwa Cynthia wa Jojo Ravi narabikunze undi witwa umuravi mukuru ngo azaduhuza yabinyemerera umuravi mukuru je muve
nitujya guhura baravi uzaba uhari nzaguhamagara ugomba kuba uhari nawe kuko uri umuravi pe uri umuravi wujuje ibyangombwa. Ndakwishimiye rero. Ngaho gira ikintu ngira rero ubwo tuzasubira ubutaha. Neza amatwi. Ndagukunda cyane. Abana bawe. Igosha. Na filime zawe duha ni nziza. Kandi nizeye ko uzakomeza uduha ibyiza. Yego. Nyereke mu maso. Nawe muri byose. Amen, amen, amen. Nawe ngusabiye umugisha mwinshi, umugisha Imana iha abakobwa. Nawe wose uguhe. Iguhe n'ibifaranga. Ubu mu boss. Bye rero, tuzasubira. Bye, ndagukunda Cynthia. Ndagukunda. Sawa, Imana ikurinde. Muraho neza? Muraho neza, Ravi. Uraho. Ni amahoro. Yego ni amahoro. Imana imwe ni ukuri. Imana ihabwe icyubahiro. Yego najyaga ngira ngo ni scam none turavuganye pe. Ni njyewe wa nyawe. Ni ukuri ndabibona ko ari wowe wa nyawe. Yego. Hanyuma nitwa Jean d'Amour Umunezero. Yego. Mu rugo ni mu karere ka Gisagara muri Gisagara mu majyepfo. Ndi umufana wawe ukomeye ariko. Urakoze cyane. Umbwiye ngo mu rugo ni muri Gisagara. Gisagara urenze Butare. Yego urenze Huye uri gumanuka usa nk'ujya mu gihugu cy'abaturanyi Burundi. Okay, Gisagara ndahazi. Hari ahantu hari etage nshyashya ukuntu ifite na piscine. Yego. Hariya ndahazi. Okay, naho ngaho ni hari. Ndi umufana wawe cyane ariko. Ndashimye Imana iguha umugisha mwinshi. Urumva ejo bundi nari ndi kureba filime Ibanga iriya ya Nyambo. Mbonamo yuko hari uburyo twavugana namwe abafana banyu. Ndavuga ndabo wa mbere mukagerageza amahirwe mu rugo mbonye uko tuvugana Imana ishimwe. Ukuri warakoze cyane kumpitamo ngo tuvugane. Nukuri. Ntago bababeshya. Iriya nimero ntago ibibeshya nyine aba ari ibyanyabyo. Urumva tumaze igihe kinini dukora ibanga, uratuzi. Gucishamo rero tukabavugisha ntacyo bitwaye. Yego, ndeba n'izindi n'izawe se ubugira ngo ibikomere sindi kuyireba. Nayo wayigezeho. Yego, ibikomere ndi kuyireba n'intimba ya Ravi narayikurikiye. Urumva arizo filime zawe namenye cyane. Iya mbere yayo nditwa Impeta ntabwo isohoka nari bwatangira ibintu bya filime. Ariko nayo ndabireba. Okay. Ubu izo ndi gukora n'intimba ya Ravi n'ibikomere nyine. Yego. Hello. Hello. Oui, ni network. Yego ni hafi y'u Burundi network zazanze. Birumvikana. Yego. Hanyuma nari ndimo mvuga ni hano hepfo nyine hafi y'u Burundi kugira ngo umuntu abone connection biba ari danger ariko iyo bigenze nk'uko n'ukuri twabasha kubavugisha ni ikintu gikomeye. Ni ukuri natwe turashimye umutima w'urukundo mutwereka. Urumva hari ureba filime akumva birahagije akavuga ati bari abantu ntuzana babona ariko urumva ko muwa mwatuzirikanye mwadukize ku mutima wanyu. Ni ukuri turabashimiye cyane. Ni ukuri nanjye ndishimye. Hanyuma nyine hari utubazo duke nshaka kukubaza. Nta kibazo mbaza. Yego. Hari umukinnyi mufite muri iyi minsi yaje mu ibanga
hanyuma nza no kumubona mu ntimba ya Ravi ntarimo. yitwa nde? ni uwitwa Kayobe. Yego. mu ntimba ya Ravi ni Karimunda. Yego. Akenshi nkunda kubona mukorana video ukabona wagiye ufasha abantu benshi nubwo bamwe byagiye bitubabaza. Byarambabaje ku muntu utabiyayo. Ku bintu nagiye mbona urumva ibintu byinshi mba mbikurikira muri filime. Yego. Narabibonye ariko umuntu witwa nani Karimunda. Mbona mukunze gukorana cyane akenshi mukorana amavideo asanzwe. Ni muntu ki kuri Jojo? Karimunda n'umuhungu wanjye turakinana, nabonye afite impano nyine nkuko nabandi bose bamufasha, nanjye mpitamo kumufasha. Ariko impamvu ari iruhande rwanjye cyane cyangwa dukorane n'andi mavideo nuko ni umwana wubaha. Yego. Arubaha iwabo ni Burera. Ni nabwo akivi Burera nyine ni mushya muri Kigali, ntago aramara imyaka myinshi. Rero aracyafite bwa burere bw'ababyeyi, azi kubaha, azi no kurekonesa icyo umuntu amukoreye cyose. Niyo mpamvu wabonye no mu biganiro yagiyemo akanshimira, agashimira n'abandi bari kumufasha, nuko we aracyafite umuntu n'umutima byo gushimira. Rero umuntu uca bugufi nk'uwo kumufasha biba byoroshye, kuko natwe niho twagiye twubashye abadushyigikiye, abatwubatse kugera uyu munsi, kandi natwe turacyabashimira. Rero nawe turi kumufasha kugira ngo nawe agere aho tugeze. Yego. Niba atari ibanga winjiye muri filime gute bwa mbere? Ninjiye muri filime muri corona. Cya gihe cya corona sinzi niba wararebaga kuri YouTube. Hari induru yigeze kuvuka y'uwitwa Irene Murindahabi. Bavuga ko ngo yibye channel ya Vestina na Lucas. Nuko numvishe ibya channel ndahurura nyine njya kuri YouTube njya kubaza channel ibyo ari byo sinari mbizi. Numvaga ari nka konte wenda y'amafaranga yibye. Numvaga nyine ari ikintu kiremereye abatwaye. Njyaho ngiye kureba ibya channel nsanga ngo ni umurongo nyine ukorerwaho kuri YouTube, mbaza ibyo ari byo. Ndeba n'amafilime sinari nzi ibyo ari byo, ntago najyaga nyareba. Mbona ha Abanyarwanda menyamo witwa Clapton. Ariko twize ku kigo kimwe, nabonye akina filime mpita mwandikira musaba kujya muri filime, aranyemerera nshyira muri filime ye, mpita ntangira uko. Allo? Allo? Uri kunyumva? Yego. Allo? Oui, uri kunyumva? Yego ndikukumva. Nuko nyine nahise ntangira nyina mpereye kwa Clapton. Yego. Okay. Ikindi kibazo. Ntabwo ntuye hano hepfo nyine urumva mu gice cy'icyaro. Hari igihe nk'abana baba hano mu cyaro bibaza ati se buriya nanjye birashoboka ko nabo umukinnyi anabikunda, abana bafite n'impano. Impamvu ndi kubaza gutya, hari urubyiruko nyobora, ndi umuyobozi w'urubyiruko mu kagari. Akenshi tujya tubona abana bafite impano twibaza tutese byagenda bite. Biroroshye ku muntu wenda mu bice byo hafi ya Kigali, umuntu ufite connection ku buryo yahita agera i Kigali, abantu bakabikunda, akagerageza n'amahirwe buriya no gukora channel. Allo? Ndakumva. Allo, ndi kukumva. Allo. Yego. Ndivuga ati n'uburyo bwo gukora channel bisaba nyine ko umuntu ajya ahantu hari abantu benshi kugira ngo abone bari abantu bamukurikira cyangwa se aba subscribers. Birashoboka ko umuntu wa hano mu cyaro ashobora kubona amahirwe nk'ayo Jojo yabonye akaba yagera nko ku rwego rwa Jojo. Yego, birashoboka. Urumva twese ntago tuzakorera muri Kigali. Nje nabonye amahirwe y'i Kigali kubera ko nari i Kigali. Ariko uwo mwana uri aho mu cyaro, aho iwanyu mu murenge cyangwa mu kagari, nawe ashobora kubona amahirwe ariko ayaheshejwe n'abantu baho. Urugero niba afite telefone ashobora kujya akora, natwe tureba ku YouTube turamureba tukamumenya. Ego, turamureba tukamumenya. Urugero niba asetsa umuntu ashobora guhiga nimero ye akamuhamagara akamuhesha amahirwe. Ariko yatangiye gukorera aho ngaho. Kuko ashobora kuza muri Kigali ntagire ahantu abona akina kuko nta muntu umuzi, ntacyo yagerageje, nta nicyo yakwerekana.
ariko iyo akora afite channel akajya avugisha n'abantu nabo bafite amacano y'inaha bareba n'ibyo akora barabibona. Ufite impano rero uramubona. Rero byaba byiza ahereye aho ngaho. Yari umuhanga rwose no mu kagari kabo yakora kandi bigakunda. Yego. Hari akandi kantu gato nshaka kugushimira. Abantu b'abasitari biragoye kuba ushobora no kumwandikira inbox akagusubiza. Ariko yewe kuri TikTok yawe. Ni Ravi George. Yego. Maybe ariko yego TikTok account yawe. Wigeze gushyira akantu mba mu bantu baguhaye comment mbona urareplyinze ndavuga ni wow uyu niwe muntu bundi. Genda bikora mfite n'umwanya ndabasubiza. Urumva twerega dukorera mwebwe iyo mutweretse ko ibyo turi gukora ari byiza cyangwa mwabikunze biba ari ngombwa ko nkwereka ko nabibonye rwose. Kikiyo nk'ubiyo nsere filime ntirebwe nifuza kirebwa. Rero abayireba ni mwebwe. Iyo mumpaye comment niyo mpamvu ubona no kuri YouTube njyaho nkajya nshyiraho utuntu tw'udutima. Nukugira ngo nkwereke wowe urukundo wangaragarije ko ndugusubije. nukore ni ikintu gikomeye ndagushimira cyane menya ahari ari inzozi. Oya ntago ari inzozi. Ntago ari inzozi. Nukuri ndabakunda benshi mukinana benshi bahize bagahima nawe n'umuntu nkunda cyane nawe ariko nkunda ukuntu muhuza nkunda ukuntu iyo muri gukina nyine ibintu byanyu bita bihura ukabona ko nyine abantu benshi mbere twa tuzi ko ari umugabo n'umugore twa tuzi ko Gahima ari umugabo no mu buzima busanzwe. Abantu benshi niko bazi. Ariko nyine nabimenya nabonye abakinnyi ba filime batashye ubukwe bwe ndavuga kumbe burya Jojo ntago ari umugabo wa Gahima ntago ari umugabo wa Gahima naramushingiye. Naramubonye ejo bundi bedi ko ari ku Isimbi TV imwe bagiye harya. Sinzi hari ahantu duheruka kujya mu kiganiro. Yego nibwo namubonye navuga ni wa mugani buriya Gahima ntago ari umugabo we noneho ndabyemeye. Ariko mu buzima busanzwe neza afite urugo rwe n'ukuntu muhuza. Yego urakoze cyane ndagushimira rero. Murakoze cyane ndashimye kandi ndishimye cyane munsuhurize n'abandi bose mukinana. Murakoze mukomeze ubwo mudushyigikire turi hano kubera mwebwe. Yego hanyuma kuri TikTok kuri TikTok yanjye yitwa MGD Rwanda. MGD Rwanda umuntu uzabona wenda. Yego ngaho suhuza nabo mu rugo suhuza n'umwana suhuza akabebe ndi kubona kakwegereye bite akana ayiseriru murakoze ijoro ryiza. Yego mu bihe byiza namwe. Wow.